Ariko ubundi bwacyana we, ari njye nawe, ninde wabyaye undi? Warambyaye. Nimba nakubyaye se, kuki umubwiye ibintu ntubikore? Ukoze wabonaga biriya bintu byavamo? Byavamo gute? Wabonaga nabishobora? Nabisho kujya kwahirira inka ni ibintu byaba bikunaniye? Ntabwo byashobokaga. Ntabwo byashobokaga kubera iki? Ntabwo wari usanzwe ubikora? Utangiye kubyimba. N'umunsi. Utangiye kwibyimbya. Kwigira. Wari ugiye kwigira, bigatuma uparika gahunda zose ukajya aho hantu. Mbese mu make uri butahe hano? Tataha koko. Iyi nzu ninde wayubatse? Ari njye nawe, ninde wayubatse? Arayubatse. Nimba narayubatse se, kuki utanyumvira nyine? Nta mwanya nari mfite. Nta mwanya wari ufite. Ariko wacyana we, umaze kwibyimbya, umaze kwibyimbya, umaze kwibyimbya kandi warananiye. Nzakuvune ngiye, nzakuvune. Umva rero wacyana, reka nkubwire rero. Uyu munsi ndabona utangiye kwigira umuntu mukuru, sibyo? Yego. Uyu munsi tugiye kugenda twese, tugiye guhiga ihaho. Nuramuka uribuze, ntabwo uri bwinjire muri ino nzu. We nuribura. Nawe ntabwo uri buyinjiremo. Turaba tureba noneho umuntu mukuru uwo ari we. Hemuka. Ariko nyine turi muri serivisi ya leta. Ibi ni iki? Ibi ni iki? Urashaka urashaka kunzirika se? Yo gufasha abantu barwaye nyine, tukabasuzuma, tukareba nimba nta ndwara bafite, tukabatera nyine umuti. Akwica. Iki ni iki? Urabona atari kukuvura se? None se bimeze bite ubundi wowe uza umvura? Hano ni kwa muganga se ahangaha Oya, turi duhuriye? kugenda mu miryango, mu baturage, Ndeba tugenda ariya ari dusuzuma amazi. abantu, Ariya akari tubaha amazi. umuti. Ariya biriya ni ibiki? Oya, ntabyo, ni igisambu. Wowe reba neza, ntabwo. Komera cyane. Mwiriwe? Yego. Bite byanyu? Bite byacu urabibona, natwe tuba turi kugera mu misozi, inzira ziba zatubanye ndende. Ni ukuvuga ngo turi kugera mu misozi dutanga imiti Ngenda ku kubaza baturage. impamvu mpagaritse. Ndaguhagaritse nyine, banza unyumve, banza unyumve. Ubwo ngubwo turi kugenda Unkoraho. turi Ngwino kugenda utankoraho. Ngaho turi kugenda mu misozi dutanga imiti mu baturage, tukabanza tukagusuzuma nimba nta ndwara ufite, hanyuma tukaguha imiti. Hanyuma mbonyemo indwara rero? Oya, ni ukugenda dusuzuma abantu bose nyine, tugenda tureba Musuzuma. mbese urarwaye. Mbese ujya gusuzuma umuntu ataguhamagaye? Hano si kwa muganga? Natwe niyo mpamvu twagiye tugenda mu baturage tuborohereza. Ariko kwa Iyi ni muganga serivisi ibibazo ya mfite, va mu nzira, va mu nzira nigendeka. Oya, buretse tubanze tuvugane. None se Nkoraho nakubujije. natwe nicyo cyatuzanye rega, kujya dutanga serivisi mu baturage. Yaba nzishaka nakabaye naje kwa muganga. Twarabyoroheje, ubu ngubu dusigaye tugenda tugera mu baturage tubaha imiti. Ariko wa mugabo, urabona ikibazo mfite ari imiti? Nanjye ndi ubu ngubu wasanga ufite ibirwara byinshi, dore waratubye ungana ubu se uyu mubyibuho ubona ari uw'abantu? Uri umuntu munini pe, warariye. Ariko twagusuzuma tukareba nimba nta ndwara ugiye ufite mu mubiri wawe, tukagusuzuma tukaguha imiti. Indwara kubyibuha? Ubu urabona mbyibushye rero? Se uri kubona uyu mubiri ari muzima? Ariko wa mugabo we, ubundi wize? Usura kangahe ku munsi? Eh? Usura kangahe ku munsi? Ariko uri muzima? Ntabwo we. Reka maze nkubaze, uri muzima? Urarebye ubona twaje muri izi serivisi zose tutari bazima? Akagabo, ushobora kuba ari wowe muntu wa mbere. Kamutange serivisi, ngiye gusuzumira n'abandi. Ujye kunsuzuma. Ngiye kugusuzuma nguhe ibikugenewe. Njye nakubwiye ngo yaba Reba nkeneye izo serivisi zanyu mba naje kwa muganga. Natwe Kandi twaraboroheje, bakagabo. twaje kubareba. Akagabo, ndabona uri bupfe, menya ninjye muntu wa nyuma Erega tuvuganye. erega nawe ndi kubona utari muzima. Umuntu wareka akabanza akagusuzuma neza, kuko ntabwo uyu mubiri waba ari uw'abagabo. Ngaho bikore niba ushaka gusoma urupfu. Hari ukuntu umuntu aba yaragiye agashira mu mubiri, agasigara ahagaze. Naho ubundi muzi hari ukuntu uba wararangiye ugasigara uhagaze nk'igiti, warashize. Umutima usigaye utera rimwe mu isaha. Urabona narashize. Uracyahagaze, uracyari muzima, uracyari muzima. Fine. Uyu si wowe ubaye iki? Ndamuhuye nyine, ntabwo ubibona se? Ndabivuga. Urabivuga se? Ubwira nakubwiye ugira urungo rwakunaniye. Wacyana we, uzibeshye ugira umuntu ubibwira. Dore uramwishe. Ndamwishe nyine, mbese yaranzanye nk'ubugoryi hano ni kwa muganga yagiye. Kugira ngo rero natabivuga. Uzajya unyoza, undyamishe, unsike utuvuta, unyambike inkweto, njye kuryama, njye no kuri tuwarete. Reka ye. Kugira ngo natabivuga. Reka ye, wacyana we, rero nubivuga nzawukubita inshyi ebyiri nawe nkugire nk'uyu muntu. Ubwo rero ngiye kujya kubivuga. Ugiye kuyi, ariko wacyana we, wacyana wagiye utuye. Ndabivuga. Niba Njye umuntu nibwo yapfuye uzajya. yapfuye, ahubwo mfasha Ahubwo tumukinge. ngomba no kurya inyama za buri munsi. Za buri munsi kugira ngo Za buri bigende munsi. biteze. N'ifiriti ahubwo. Dore Kandi reba yapfuye. wasanga Niho umwishe. kandi wasanga ubigiseriye, wasanga wanabivuga koko. Ndabivuga rero nutazajya Rero ubivuga. wa mwana we, reka tubyoroshye, sibyo? Wenda ibyo bintu byose unsabye sinabibona, ariko Oya, nutabinkorera njye ndabivuga. Nutabinkorera ndabivuga. Nta kibazo, mfasha tumukure hano, mfasha tumukure hano, nta kibazo. Sinde Dore nakuzaniye n'akafuka. Zana, zana. Ntabivuga.